Hari uburwayi yagukijije, hari ibibazo yagukuyemo, hari intambara yakuvanyemo. N'undi ibyo uri guhura nabyo, Imana iraje ibigusimbutse, izina rye. Haleluya! Ndabasuhuje bene data mwese muri kuri iyi channel, abizera Yesu Muyumbu, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito. Mu by'ukuri iyi channel mukunze kuyibonaho Korale Amahoro. Ni njye mushumba ushumbye urusengero iyi Korale Amahoro ikoreramo, Believers of Jesus Church Muyumbu. Mu by'ukuri rero nanjye nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri ijambo ry'Imana ni umuyoboro, ijambo ry'Imana niryo ritubashisha, niryo ridukomeza. Kandi mu ijambo rikambwira ngo mu bibaho byose duhore dushima. Nifuje rero ko tugirana ikiganiro mu ijambo ry'Imana, nkaba mu by'ukuri nkwifuriza iri jambo tugiye kuganira ry'Imana ko rigira aho rigukura rikagera aho rikugeza. Iri jambo niryo dukiriramo, ijambo niryo tuhembukiramo, ijambo mu by'ukuri abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Nifuje rero ko tuganira ijambo ry'Imana dusanga ijambo ry'Imana dusanga muri Ezayi cyangwa se Isayi, rivuga ngo: "Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye." Turarisanga muri Esayi ibice 41, umurongo w'10. Ijambo riratubwiye ngo: "Ntutinye kuko ndi Imana yawe." Muri ibi bihe ni ibihe bigoye, muri ibi bihe ni ibihe bikomeye, ariko ndakubwira ngo mu bibazo uri guhura nabyo, mu bigeragezo ufite, mu ntambara ufite, witinya kuko Imana irahari, Imana yawe irahari, Imana yakurengeje bya bindi ibyo uzi. N'uyu munsi iracyahari, n'uyu munsi irahari kandi ntabwo yakureka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kandi iri kumwe nawe mu nzira ucamo, mu bibazo uhura nabyo, mu bigeragezo uhura nabyo, Imana iri kumwe nawe. Irakubwira rero ngo witinya, witinya, komera. Haleluya! Turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe isi uri kubona iri gutwazwa igitugu na Satani, ariko ijambo ryarambwiye ngo abiringiye Uwiteka, haleluya, bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Uwo musozi utabasha kunyeganyezwa ni nk'uko nawe utabasha kunyeganyezwa kuko wiringiye Uwiteka. Imana ishimwe, haleluya! Ndakwinginze rero kugira ngo muri ibi bihe ukomere, muri ibi bihe Imana ikubashishe, haleluya, ukomere kuko uri kumwe nayo. Imana nishimwe. Ndambwira ngo ntukihebe, ntukihebe kuko ari Imana yawe. Wikiheba mu bigeragezo ufite, wikiheba. Haleluya! Mu nzira unyuramo zose ubona zimeze nk'inzitane, mu bigeragezo uri kubona bikugose, wikiheba, Imana irahari. Imana ishimwe cyane. Humura, wikiheba, irakuzi, irakuzi kandi izi n'amazina yawe. Haleluya! Haba muri Afurika, haba i Burayi, haba mu gihugu cyose urimo, nubwo ubona ufite ibigeragezo, nubwo ubona intambara zikugose, ariko ndaguhumuriza uyu munsi ngo wikiheba. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ijambo rirambwira ngo nzajya ngukomeza. Imana ishimwe. Nta kindi cyagukomeza uretse Imana, nta kindi cyaguha amahoro uretse Imana. Ndakwinginze ngo rero muri ibi bihe ukomere. Haleluya! Mu bibazo ufite ukomere. Imana ishimwe cyane. Imana niyo yo kugukomeza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ijambo nakubwira, ijambo rirambwira ngo nzajya ngutabara. Imana izajya igutabara muri ibyo bibazo. Humura, ubutabazi burahari. Imana ihabwa icyubahiro. Ubutabazi burahari bwo kugutabara, ubutabazi burahari bwo kukurengera, ubutabazi burahari. Haleluya! Muri ibyo bibazo, muri ubwo burwayi, ubutabazi burahari. Imana ije kugutabara, Imana ije kukurengera muri izo crédit, muri ubwo bukene. Imana irahari, ije kukurengera. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uko ijambo rikubwiye, riravuze ngo Imana ije kukurengera. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Ndagira ngo tuvuge ku butabazi bw'Imana. Ntugaterwe ubwoba na Satani, ntugaterwe ubwoba n'abadayimoni, kuko Satani agutega, akwereka ibikomeye biri imbere yawe, na aguhisha iby'Imana yagusimbukije. Iby'Imana yagusimbukije ntabwo Satani abikwereka. Niyo mpamvu nkubwira ngo wikangwa n'imitego ya Satani, kuko hari iby'Imana yakurengeje uzi, hari uburwayi yagukijije, hari ibibazo yagukuyemo, hari intambara yakuvanyemo. N'undi ibyo uri guhura nabyo, Imana iraje ibigusimbutse. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kandi ijambo rirambwira ngo nzajya nkuramiza ukuboko kw'indyo. Imana ishimwe. Imana iraje ikuramize ukuboko kw'indyo muri ibyo bibazo wari urimo, muri ibyo bigeragezo wari urimo. Humura, ndakwinginze, icyo gisasiro cy'uburwayi uriho, Imana iraje ikuramize ukuboko kw'iburyo. Haleluya! Abo bantu bawe uri gusengera barwaye, Imana irambwira ngo iraje ibaramize ukuboko kw'indyo. Imana ihabwa icyubahiro. Ndakwinginze, izera Imana. Yesu yaravuze ngo nimunyizere. Nawe ndakwinginze umwizere. Imana iraje ihindure amateka, Imana iraje ihindure. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndakwinginze kugira ngo imbabazi z'Imana zikomeze zibe kuri wowe. Ndagushimiye gutega amatwi iri jambo ry'Imana. Tugiye gusenga n'Imana kugira ngo Imana igutabare, ikuramize ukuboko kw'indyo. Oh, haleluya! Ndakwinginze kugira ngo imbabazi z'Imana zibe ku buzima bwawe, kandi wizere Imana irashoboye, Imana ishobora byose. Haleluya! Humura, ntabwo tuzapfa, tuzarama, dutekerereze abantu imirimo n'ibitangaza Uwiteka yakoze. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Murakoze. Nitwa Bishop Sahabu Filipo, nkaba nshumbye itorero rya Believers of Jesus Muyumbu muri Rwamagana. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu, Imana ikomeye, Imana ifite imbaraga, Imana yo kwizerwa no kubahwa, turagushimiye Imana kubw'iri jambo. Ndinginze kugira ngo umuntu wese wumvise iri jambo, oh haleluya, rigire impinduka muri we. Mu izina rya Yesu, ndasenya imbaraga z'uburwayi, ndasenya imbaraga arabimora mutakatifu zirwanya abantu bawe. Ndinginze cyane kugira ngo umuntu wese wumvishe iri jambo agirirwe neza nawe. Mwami, ubutabazi mumubeho mu izina rya Yesu. Ndinginze cyane, ari ufite ibibazo birangire, ari ufite intambara zirangire, ari ufite ibigeragezo birangire, kuko ijambo ryawe ritubwiye ko urajya uturamiza ukuboko kw'indyo. Haleluya! Ndakwinginze Kirisito arabimora mutakatifu, uturamize ukuboko kwawe kw'indyo. Urakarama kuri umugwaneza. Tugushimiye ko ukoze ibidasanzwe mu buzima, ukoze ibidasanzwe, Data wa twese, arabimora mutakatifu, ku muntu wese wumvishe iri jambo none n'iteka ryose. Yesu, amen.